Kyokyoke mwaramutse neza cyane ni rukwangari w'Imana rukwangari jingomba yingwe ariko murahirwa kuba mubona imbere yanjye imbere yanyu ndimo reka mbanze mbabwire ariko njye mbanze gukosora isi yose ni njye uyikosora buri gihe every day ariko ukajya gusanga na n'ubu pe na n'ubu ukaba ugifuhura umuntu w'umugabo ufuhaboshye inka kweri ukaba ugifuhura umuntu w'umugore ufuhaboshye inka ukajya kumva umugore akwa mugabo we njyewe reka nkubwire njye nzahukana nzahukana buri gihe ejo bundi nakubonye uri kumwe na gakogwe ko hariye ku kabari umuntu uhora urugera n'indaya njye zirandangiwe ninzifata njye nzazikubita nzaziko nyaguru njye nzamva nzagusiga njyewe guhora njyewe njyewe umanika buri gihe ugahora umanika njyewe ugahora njyewe waranshatse njye ntabwo nabyemera ni ukuri kw'imana mugabo we njye nzawese wese wese njye wa mugabo we ubwo wa mugore koko washizemo imiyaga ubu koko nawe na wa mugabo we ukajya kumva umugabo umva wa mugore we naguhaye iduka uhora ucuruza buri gihe amabuno amaze gutendera muri ayo magutiya uhora wambara mbere nagushyize ku myaka uhora wimakiya buri kimwe cyose urakibona urarya igifu kimaze kubyimba none amanya amaze kubyimba n'amatama amaze kubyimba none usigaye umbyimbana wowe uravuga uvuga iki ko naguhaye uburenganzira buri kimwe cyose ugifite amafaranga hariya wabuze imyenda yo kwambara wa mugore we ariko si ubundi umbaza iki ubundi njyewe ndi umugabo nta mfizi yemerwa gabwe koko washizemo imyaka ukareka koko ukareka kubabaza umugore wawe ariko nawe wa mugore we mwese mureke gufuha ubwo ugasanga mwese murafuje ariko se ko muzika inkarizo zifuha ubwo nimukomeza gufuha bizagenda bite nta kibazo pasiteri utwaza n'umushumba azajya ahora baragira mwese muri inka mwankame ma mwankame nagarutse cyane njya rukwangari kandi ajya mpora ngenza n'imodoka ubwo mugomba kubimenya ariko mana yanjye nkutumire ariko uramenye ntunyice mana nkutumire witabe mu rubanza mana nkubaza ibibazo bikeya ni bike ndi bukubaza ariko byinshi nibyo mfite kukubaza ariko mana yanjye ukajya gusanga mana abigishwa bayobora batubwira mureke kwiba mureke kwica mureke gukora buri kimwe ariko ugasanga ushyizeho yesu akazaza nk'iki nk'umujura arimo kugenda amena inzu z'abantu kweki yesu azaza nk'umujura kweki ubuza ko abantu bakomeza kwiba ariko mana ukongera ukavuga ati mureke kwica mwa bantu umwe mujye mureka kwica ariko ugasanga yesu kristo kuki yishe bugufi bugufi we yamujijije iki yesu nawe ni umwicanyi ubwo se mana njye kuko sinkubwiye ukajya kumva ngo mujye mukora mariyaje uhora babyigisha mukore mariyaje musezerane kugira ngo mureke ubusambanyi mureke ibiki ariko se mana uwakubaza wowe na bikira mariya buriya mwarasezeranye mana tubwizanye ukuri ariko mana buriya wowe na bikira mariya mwakoze mariyaje cyangwa warakucuye wakoze mariyaje kucu Run for your life, bro! Run! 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 Hey.